ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe bari isoko y'imbabazi nyinshi. Haleluya. Yigeze kwibwira Mose ivuga amagambo meza, iravuga ngo nitwiteka ndi Imana igira imbabazi nyinshi kandi ngo ngatinda kurakara. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Reka dusangire ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ya 63 umurongo n'uwa 4 haranditse ngo kuko imbabazi zawe ari izo gukundwa kuruta ubugingo iminwa yanjye izagushima. Haleluya. Ngo kuko imbabazi zawe nizo gukundwa kurusha ubuzima bwacu bwabwo. Imana ishimwe cyane. Dawidi yandika iyi Zaburi yabonye imbabazi z'Imana, amenya agaciro kabo, arangisha arahanura abwira abazabyumva muri iki gihe ngo imbabazi z'Imana zikwiriye gukundwa rwose kurusha ubuzima ubwacu tubaye. Imana ishimwe cyane. Aravuga ngo niyo mpamvu nzajya ndirimba, natwe niyo mpamvu umunsi turi kuririmba, kuko twamenye ko imbabazi z'Imana zirenze cyane, zikwiriye gukundwa rwose. Haleluya. Ejya kabwira abantu ngo nibaririmbire Imana kuko ngo imbabazi z'Uhoraho ngo zidashira zitarangira. Haleluya. Imana yohereza umwami Yesu yaramuzanye ngo atangaze umwaka w'imbabazi z'Uwiteka. Haleluya. Imana mu bintu byinshi yari itunze kuko ngo isi n'ibiyuzuye ari ibyayo, yararebye ibona abantu nta kindi kintu bakwiriye guhabwa uretse imbabazi zayo. Ntiyaturaza amazu, ntiyaturaza abana n'abagore, ahubwo yashimye kuturaga imbabazi zayo kuko muri izo mbabazi ariho yiyungiye n'abari mu isi bose. Haleluya. Izi mbabazi ziteye ubwoba, aho Imana ngo yirengagije ibicumuro byacu, ngo ntabwo yatwituye ibihwanye n'ibyo twayicumuyeho. Haleluya. Byaraduhamaga bene data, ibyaha byaraduhamaga, urupfu rw'iteka rwaraduhamaga, nirwo twari dukwiriye kubwa kavukire yacu, ariko ngo Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi nyinshi yashimye kureba hirya y'ibyo, iravuga ngo nubwo ari abo gupfa reka mbababarire, reka mbahe imbabazi zanjye. Itanga igitambo, iduhereza Yesu, sitwe twamusabye, niyo yatanze isezerano yuko izatanga Kristo kugira ngo abari mu isi bose biyunge nawe. Haleluya. Biratangaje. Imana yabonye mu bintu byose byari biriho nta kindi kintu dukwiriye, ishaka gutanga imbabazi, yemera ko Kristo umwana wayo yari yareguriye ibintu byose, iramuduha natwe kugira ngo tubashe kumenya, tubashe kureba, tubashe kwizera izo mbabazi z'Imana maze tubeho. Haleluya. Ni ukuri nizo gukundwa kuko nizo zonyine gusa Imana idushyiraho muri Kristo Yesu, maze ntiyongeye kutubaraho ibyaha byacu. Haleluya. Ikatubabarira. Yemwe ab'iki gihe icyapa ugashaka kumenya ibyiza imbabazi z'Imana, nibyo twaje kubabwira ngo nimushakashaka uko mwamenya, nimusaba Imana ibahereze guhishurirwa umurimo wabereye i Golgotha, maze mwakire imbabazi Imana yashyize muri Kristo Yesu. Ibyo mutunze byose muzabyaka, bishobora no kurangira, ariko izi mbabazi ngo zo ntabwo zijya ahubwo ngo zihora zunguka. Nizo abakijijwe tumenya, tukongera tukizera, dufite intege nkeya tukongera tugahabwa imbaraga, tudafite ibyiringiro twazibuka tukongera tukabona ibyiringiro, tutazi icyo gukora twazibuka tukongera tugahagarara, tugashikama, tugakunda Umwana. Namwe abatari bizera, abatari bamenye iby'isi imbabazi, uyu munsi turababwira ko hari Kristo watanzwe kubw'imbabazi z'Imana kugira ngo namwe mwizere izina rye mubabarirwe ibyaha byanyu. Imana yamushyizeho igihano mwari mukwiriye, ibyaha byanyu yarabyikoreye rwose, yemera kubibambanwa ab'ikivume kugira ngo nimwizere mwe kuzarimbuka, ahubwo muhabwa ubugingo buhoraho. Mufatanye natwe gushima izi mbabazi z'Imana. Haleluya.